Yes, ibihe byiza nanone kuri mwese mukomeje gukurikira channel yacu, ariyo channel yanyu. Nizere ko mumeze neza. Mu makuru tugiye kubagezaho menshi menshi kabisa yiriwe acaracara kandi ukwiye kumenya y'ingenzi. Uwitwa Katareyo Andi Kando kabisa, uyu mwaka niwabahiriye ku makipe bafana habe n'aka na gato. Mu ntangiriro Katareyo yateze na Kando ko ikipe ya Arsenal niramuka itsinzwe na PSG azambara isuma agakenyera agaca mu mujyi. Ngira ngo mwese murabyibuka ko ari uko byagenze, bayikubise arero turu, ubundi uwitwa Katareyo azenguruka Kampala yikenyeje isume. Nyuma gato Katareyo Kando yongeye gutega n'uwitwa Katareyo yateze na Kando ko ikipe ya Man U afana niramuka idatsinze Tottenham azogera hagati mu mujyi rwagati. Murabyibuka mwese Man U bayikubise igitego kabisa, uwitwa Kendo nawe arakenyera kabisa yogera ku karubanda mu mujyi rwagati. Dukomeza amakuru yacu mu Rwanda, uwitwa Jose Chameleone yaraye yageze i Kigali mu masaha ya mu gitondo kabisa, ubona ko atishimye habe na gato, dore ko nta n'umwe muntu yashatse kuvugisha, ndetse n'itangazamakuru n'indabo abakobwa bamuhaga arazanga. Ngo byatewe n'iki rero? Urugendo rwamubanye rurerure ku buryo atabiteganyaga cyane, indege yamutindije, dore ko ubundi ngo kuva mu gihugu cya Uganda ugera i Kigali ari iminota 45 mu ndege, ariko byamutwaye amasaha n'amasaha kuko indege yabanje guca muri Kenya. Ikindi kintu cyamurakaje ni uko atazanye n'umuvandimwe we w'izoma nizo, dore ko Teta Sandra ariwe wageranye nawe iki Kigali. Indi nkuru wamenya ni uko uwitwa Gafaranga kabisa iminsi y'agateganyo agomba kuyifungwa muri gereza 30, niko urukiko rwa Nyamata rwabyanzuye. Indi nkuru kabisa, DJ Ira yavuze ko ikintu cyamugoye akigera i Kigali atangiye umwuga w'ubu DJ ari ukubona abakobwa bamansura bariya baba bambaye hafi y'ubusa. Indi nkuru kandi ntagenda ntakomojeho ni uko Perezida Paul Kagame yasuye ikirombe cya Nyakabingo giherereye i Rulindo, gicukurwamo wolfram nyinshi muri Afurika. Cawu cawu, ibihe byiza. Amakuru yo ni umunsi ku munsi, mwibutsa gukora subscribe, ubundi amakuru yo ni day by day. Wandika muri comment icyo twahindura n'icyo twakongeramo. Cawu cawu, Imana ibarinde.